Haleluya, haleluya. Yesu nashimwe cyane. Toro ry'Imana turabashuje mu izina rya Yesu. Turashima Imana kubw'iki gitondo cyiza. Turashima Imana kubwo kuno ukwezi gushya twinjiyemo, ukwezi kukuboza cyangwa ukwezi kwa 12. Kandi tukaba dutangiye n'icyumweru gishya. Haleluya. Imana yacishimwe cyane. Turashima Imana rero kuko Imana yatubereye yo kwizerwa. Imana yabaye mu ruhande rwawe, Imana yarakurinze, Imana yarakuzigamye. Hari byinshi cyane wanyuzemo, hari byinshi iyo wibukije, iyo wongeye ugasubiza amaso inyuma, ukongera ugatekereza urugendo rwo mu kwa mbere, ukwa kabiri, amezi 11, Imana yabaye mu ruhande rwawe, Imana yarakurinze. Izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Turashima Imana rero kuko Imana yabaye mu ruhande rwacu. Nawe iba mu ruhande rwawe. Kuburamutse muri iki gitondo nabwo ni ishimwe rikomeye cyane. Imana iracyari mu ruhande rwawe. Imana yaraguhishe, Imana yaragutetesheje. Ntacyo wayiburanye. Umuririmbyi aravuga ngo igihe cyose twagendanye, Imana ntabwo wigeze udutererana. Haleluya. Imana ntabwo yigeze idutererana, ni ukuri. Munyemerere dushima Imana. Mana turagushimiye kandi tuguhaye icyubahiro, nyiribihe, nyirubutware, nyirubushobozi. Mana tugushize hejuru kuko urabikwiriye. Uri Imana yacu, uri umucunguzi wacu, uri Imana itagihinduka. Mana abantu bahinduka, abavandimwe bahinduka, yewe hari n'igihe n'ababyeyi bajya dushobora guhinduka, ariko Mwami turagushimiye kuko uri Imana itagihinduka. Uri Imana idasaza. Abandi bose barasaza ariko ntabwo ujya usaza. Uri Imana igivuga yarangiza igasohora. Mu izina rya Yesu Kristo, abana b'abantu nyagasani data barahinduka, ariko turagushimye muri iki gitondo. Mana tuguhaye icyubahiro, Mana tugushize hejuru kuba tugejeje Mana muri uku kwezi kuboza, kuba Mana data dukandagiye muri iki cyumweru Mwami cya mbere cy'ukwezi Mana data wera wese Mwami kwa nyuma kuri uyu mwaka. Mwami twabonye kugira neza kwawe, Mana twabonye icyubahiro cyawe, waratuzigamye Mwami, waraturengeye Uwiteka, waraduhishe Mwami. Mana izina ryawe rihabwa icyubahiro. Turabigushimiye mucunguzi wacu, turabigushimiye Mana ikomeye, turabigushimiye Mana ihambaye, turabigushimiye mwungeri mwiza kuko turi amahoro. Izina ryawe rihabwa icyubahiro Mwami. Mana nyiribihe, nyirubutware, iki cyumweru reka kibe icyumweru cy'umugisha, kandi uku kwezi nyagasani data wera wese Mwami reka kuba ukwezi kw'amahoro, kuba ukwezi nyagasani data kuzana impinduka mu buzima bwacu, kuba ukwezi wo kwaguka Mwami. Hari ibyo tutashoboye kugeraho muri aya mezi atambutse, ariko Mwami data wera wese Mwami mugaragu wawe nyagasani data iyo barandika mu bice 14 havuga ngo haracyari ibyiringiro. Mwami natwe turacyafite ibyiringiro yuko ibyo tutagezeho Mwami Imana data nyiribihe, nyirubutware, yuko ushobora kubitanga muri uku kwezi kwa nyuma cyangwa mu cyumweru cya nyuma cy'uyu mwaka, yewe ndetse n'umunsi wa nyuma w'umwaka hose. Mwami Imana data wera wese nibwo bumana bwawe kandi ugakora mu gihe ushakiye. Turagushimiye Mwami nyiribihe, tuguhaye icyubahiro kuko turi bazima, tuguhaye icyubahiro kuko wabaye mu ruhande rwacu, tuguhaye icyubahiro Mwami Imana data wera wese Mwami. Ibiduhigane byinshi, yewe ibitwirukansa buri gihe ni byinshi, ariko Uwiteka Mwami turagushimye kuko Mwami ujya ubikankamira, ujya uhindukira nyagasani data. Inyanja zari mu buzima bwacu Papa zarangiza zigatuza Mwami, ujya uvuga rumwe, intambara zari zirihagurukiye ubuzima bwacu, amajwi twumvaga yose nyagasani data gatuza. Turagushimye mucunguzi wacu, turagushimye kubw'imiryango yacu Papa. Mwami Imana, Mana nyiribihe Uwiteka wakoze ibikomeye, natwe uyu munsi turishimye. Turagushimye kubw'akazi waduhaye Mwami Imana data nyiribihe,
Uwiteka hari benshi batashoboye kuramba mu nshingano, ariko Mwami twebwe turagushimiye. Mana tugushimiye kubw'itorero Data wera wiseye Mwami, n'ubuntu kuba tugiterana, n'imbabazi zawe Mwami kuba tugishoboye Mana Data guterana. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Turagushimye kubw'igihugu cyacu, turagushimye kubw'amahoro Nyagasani Data ujya utanga hayatajya yongerwaho Nyagasani. Turabigushimiye nyiribihe Data, tuguhaye icyubahiro. Turagushimye kubw'iki gitondo cyiza uturemeye, kubw'uyu munsi mushya Mana Data uduhaye. Izina ryawe rihabwa icyubahiro Mwami. Turagushimye kandi tuguhaye icyubahiro. Urakoze mwungeri mwiza, ishimwe ni iryawe Mwami, none n'iteka ryose. Amen. Mana ishimwe, Mana ihabwa icyubahiro. Nongeye kubakira mwese mu izina rya Yesu, aho waba udukurikira uherereye. Imana iguhe umugisha kandi Imana ikugirire neza. Turanezerewe rero kubw'uku kwezi twinjiyemo. Turanezerewe kubw'iki cyumweru kibanziriza icyumweru cya mbere muri uyu kwezi Kuboza. Turashima Imana rero yuko Imana yabaye mu ruhande rwacu kandi Imana ikiturinze. Iki gitondo cyangwa muri uku kwezi tugiye gusenga tuvuga ngo Imana yagure ihema ryawe. Imana yacishimwe cyane. Imana yagure ubuturo bwawe. Imana yagura imbago zawe. Hirya y'imbago zawe naho hari umwanya, ariko Imana irabishoboye. Dusome mu gitabo cy'Ubuhanuzi Yesaya 54 ku murongo wa 2. Aravuga ngo agura ikibanza cy'ihema ryawe, renga imyegamo yo mu mazu yawe, zigireyo. Nugarukire hafi, wungure imigozi yawe ibe miremire, ushimangire imambo zawe. Haleluya. Ndasubiramo ngo agura ikibanza cy'ihema ryawe, renga imyegamo zo mu mazu yawe, zigireyo. Nugarukire hafi, wungure imigozi yawe ibe miremire, ushimangire imambo zawe. Imana yacishimwe cyane. Torero ry'Imana, iki ni igitondo tugiye kubwira Imana uti Imana wagure imbago zacu, wagure aho twari dutuye, wagure ibitekerezo byacu, wagure imivugire yacu, wagure imigendere yacu, wagure ubuzima bwacu. Imana yacishimwe cyane. Yesu nashimwe cyane. Hari igihe Satani avuga mbese hari igihe Satani agufungira mu buzima busa nkaho buri aho ngaho, yakubujije kugira aho ugera, yakubujije kwaguka. Imana yacishimwe cyane. Aravuga ati Farawo yigeze kubwira Abisirayeli avuga ngo nimugende mukorere Imana yanyu, ariko nimujye kure. Imana yacishimwe cyane. Hari igihe dukorera Imana yacu ariko turi mu ubuzima buboshe. Imana yacishimwe cyane. Hari igihe tubaho ubuzima tukakorera Imana ariko tukaba tubayeho mu buzima busa nkaho bw'imfunda cyangwa buri ruha bwo kwizengurukaho. Ibi niko byabaye kuri Yabesi mu ngoma za 2:4 ku murongo wa 10. Ariko Bibiliya iratubwira ngo Yabesi atakambira Imana, aravuga ati Imana icyamukagura imbago yanjye, icyama ikiganza cyawe kikabana nanjye, icyama ukandinda ibyago n'ibimbabazi. Imana yacishimwe cyane. Ariko yabagaho mu buzima bufunganye. Rero natwereka nkubwire, hari igihe dukorera Imana, hari igihe turamya Imana ariko tukaba mu buzima bufunganye, hari igihe tubwiriza yewe nayanze tukabaho ubuzima bufunganye. Ariko muri iki gitondo ngufitiye inkuru nziza. Hari Imana ijya yagura imbago. Imana yaguye imbago za Yabesi. Muri iki gitondo, muri uku kwezi, nawe yagura imbago yawe, ikwagure mu bitekerezo. Hari igihe tubaho tukabaho mu buzima bw'ibitekerezo bisa nkaho bifunganye, tukareba hano gusa. Ariko birashoboka yuko Imana ishobora kugukora ku maso. Iko niko byagendekeye kuri Elisa.
ingabo z'Abasiriya zirabatera. Ariko umugaragu we Gehazi harangije areba ingabo zibateye, areba ingabo zibagose, amagare n'amafarashi. Ariko reka nkubwire, mbere yuko Gehazi arangije abwira umugaragu w'Imana, aramubwira ati turapfuye, ati muri iki gitondo hari ingabo ziduteye. Risangira aramubwira ati humura, ingabo ziduteye yego zirahari, ariko hari n'izindi ngabo zitugose. Imana yacu ishimwe cyane. Ariko arangira aramubwira ati ingabo zitugose nazo ndimo kubona. Hari igihe tubayeho twarangiza tukareba bugufi, ariko mu izina rya Yesu Elisa arangira arasenga, abwira Imana ati Mana ndakwinginze ukore ku maso umugaragu wawe ashobore kureba. Bibiliya tubwira ngo Gehazi abona ingabo nyinshi zibagose. Haleluya. Torero ry'Imana, Imana ikore ku maso yacu ibyo tutabonye mu mezi 11 gutambutse, tubibone muri uku kwezi. Ibyo tutashoboye kugeraho, Imana idushoboze kubigeraho muri uku kwezi. Imana yacu ishimwe cyane. Twari tubayeho mu buzima bufunganye, twari tubayeho mu buzima butoya, twari tubayeho mu buzima tutishimiye, ariko mu izina rya Yesu iki cyumweru, ku kwezi dukandagiyemo, Imana iduhe kwaguka, twagura amahema yacu, twagure imisengere yacu, twagure imibwirize yacu, twagure aho twari dutuye, twagure mu bifatika. Imana itwagure mu izina rya Yesu. Imana yacu ishimwe cyane. Imana yacu ibasha kwagura umuntu, Imana yacu ibasha kwagura ibitekerezo by'umuntu, Imana yacu ibasha kwagura imirebere y'umuntu, Imana yacu ibasha gukuza umuntu akava ku rwego rumwe arangiza. Bibiliya tubwira ngo ntabwo dukwiriye guhora mu bya mbere, ahubwo dukwiriye no kwigira imbere, twarangiza tukagera aho Umukiza duhamagare. Haleluya. Imana yacu ishimwe cyane. Hari ubuzima dukwiriye kurenga, torero ry'Imana. Hari ubuzima dukwiriye bwo mu mwuka kurenga, twarangiza hari ahandi Kristo duhamagarira, hari ahandi Kristo twifuza, hari ahandi dukenewe guhagarara. Imana yacu ishimwe cyane. Hari urundi rwego Imana idushakaho. Hari ku ijambo ry'Imana yatubwiye ngo agura ikibanza cy'ihema ryawe, renga inyegamo zawe. Hari ahantu twari dutinze, hari ahantu twari tubaye igihe kirekire, ariko mu izina rya Yesu Kristo Imana itwagure. Imana yacu ishimwe cyane. Imana ibwira Abisirayeli, irangira babwira ngo igihe muzengurukiye uwo musozi kirahagije, iki ni igihe cyo kucyamika. Mwarangiza mukinjira muri gakondo yanyu, mwarangiza mukinjira ku musozi Imana ibahamagaririyeho. Mu izina rya Yesu iki gitondo reka dusenge. Imana ikomeye, Imana ihambaye, Uwera w'Isirayeli, Imana igira neza, Data mucunguzi wacu, Uwiteka Imana nyiribihe, ujye ubasha kororotsa umuntu, ujye ubasha kwagura umuntu, ujye ubasha gukora ku maso y'umuntu yarangiza akareba ibyo atigeze abona, ujye ubasha gukuza umuntu akava ku rwego rumwe yarangiza akajya ku rundi rwego. Nicyo dusabye Uwiteka, turasenze ngo twagure Imana ku kwezi kwa nyuma k'uyu mwaka, ukwezi k'Ukuboza, ukwezi kwa 12, turasenze mu izina rya Yesu. Mana ngo wagure ibitekerezo byacu, Mana wagure imigendere yacu, Mana wagure imisengere yacu. Mana turasenze ngo twagure, Mwami turasenze ngo twagure, Mana turasenze ngo twagure mu izina rya Yesu Kristo. Wagure ubutunzi bwacu, wagure Nyagasani Data imisengere yacu, wagure Nyagasani ihishurirwa ryacu, utwagure mucunguzi wacu, wagure ihema ryacu Uwiteka. Nk'uko Yabesi yagutakambiye aravuga ati Mana icyamukagura imbago zanyu mu izina rya Yesu Kristo. Natwe turasenze Papa ngo wagure imbago zacu Murengezi, wagure Nyagasani Data Uwera w'Isirayeli, Mwami ubuzima bwacu Uwiteka. Turengere Nyiringabo Uwiteka, iki cyumweru twagure, uyu munsi twagure mu izina rya Yesu Kristo. Natwe tuzagushima. Hari aho umwanzi yatuboheye, umwanzi yaravuze ngo tugende tukuramye kandi tugukorere, ariko ngo ntituzajye kure. Mwami mu izina rya Yesu, hari ahantu twari dutinze, hari ubuzima twari dutinzemo, hari ubuzima umwanzi yavuze yuko
tutazarenga, ariko mu izina rya Yesu Kristo iki cyumweru Mana Data turasenze ngo utwagure, turasenze Mwami ngo utwagure mu buzima bwo mu mwuka, utwagure mu buzima bw'ibifatika, twagure Mucunguzi. Hari aho twari tumaze igihe, hari aho umwanzi yari yaratuzirikiye, ariko mu izina rya Yesu iki gitondo turarenga urwo rwego, cyumweru turarenga urwego twari tutinzeho. Uyu mwaka mu izina rya Yesu tari twarangira, mu izina rya Yesu Kristo turava aho twari dutinze, twigira aho dusiganirwa, twinjire mu mugisha wacu, twinjire mu butsinzi bwacu, twinjire mu kunesha kwacu, twinjire Nyagasani Data wera wisere mu marembo y'umugisha yacu. Urakoze Mwami, turagushimiye Mana, tuguhaye icyubahiro. Uku kwezi kuzaba ukwezi k'umugisha ku buzima bwacu, kuzaba ukwezi kw'amahoro, kuzaba ukwezi ko kwaguka, kuzaba ukwezi ko kwagura ihema ryacu, kuzaba ukwezi mu izina rya Yesu. Mana, tuguhaye icyubahiro, Mana, tugushize hejuru. Urakoze mu izina rya Yesu dusenze kandi twizeyemo, amen, amen, amen. Mana ibahe umugisha, Mana ibagire neza. Iki cyumweru kizaba icyumweru cy'amahoro, kandi uku kwezi kuzaba ukwezi ko kwaguka. Birashoboka yuko ibyo twabonye mu mezi atambutse Imana yabikora muri uku kwezi. Mana ibagire neza, Mana ibishimire kubaho kw'Imana kubane namwe. Shalom.